Zizu Akira Oko Kuri kwa ma top gang Mwana ubaraka Fireman No muhungu wabigize umwuga Lick licky Kamichi come on Kame o Rwanda Mugongo mugaru duhe kuva mu buto ni na mubyenzi wowe mama na wande baganiri humye ubufubye buzuhora wasamye yani bu customers mu bwana ndikisi yose ari wowe Rwanda nkabona kaga foto uneruyendi wo mwubaza ibyinsi n'abantu uti dufite ikivu burera mu bazina ruhonto sacyo hoha n'indi migezi temba mu bikombe bya bibaya bikikijwe n'imisozi igihumbi uje parike unaduhishiye byinshi hakurya iyo mu birunga uziyongose ubaze nk'inderi yajya Somo mukenya ikubwira iby'imara n'imarage ukubita gahanga hasi sinkubwiye iby'ingagi keretse ugeze nko mu kinigi ukihera ijisho nawe wahera kutaka mama Rwanda nawe se kuyirirwa itembera igatahi Rwanda amaniga arashona nayo mpamvu usigaye ubona atakigotwa bagogera imvura izagwa inda amasuka abone guhinga kijyambere weshi imihigo igiwutezamo za mudasobwa KGL Kameho Rwanda Mugongo mugaru duhese Abawe ni tugukunde tugukorere Kameho Rwanda Mugongo mugaru duhese Abawe ni tugukunde tugukorere Dindi bakabiri Ndamawe na ndinda mwana wa Impamvu ibyo sindi Nicece zibonda street zasamye Zikeneye za muweza kibyegizo mu muco nyarwanda Indangagaciro Zingimbi cyangwa umwanga vuwatojwe byanyabyo Njya nicara Nka medita umujinyi ukansaguka Fodero repair star Epo 94 Irya misi ari meruka Kuva burya Wasizwe icyasha Ufite inkovu nawe utabizi komera Na uzongera gutuma ruguhotera Aza nibya Macakubira gandi sharuba Nda asubiza Mu nkovu z'amateka tugize abara Ra Yaba yigize nkana Ni yaba yoka nayisigana Kuri inshuro na mwambarira ku bwawe Nanjye mama Rwanda Kameho Rwanda Mugongo mugaru duhese Abawe ni tugukunde tugukorere Kikikari nacyo utazi nawe mama Rwanda Uzi uko ukamenya ugukunda Ukabona azwiho ubuhanga Y'ubu ndangajwe imbere Nicyo nakwita iterambere Rihabanye n'iry'isi y'ubu Ku nzozi z'abakurambere Amadini yakoreshejwe Mujuga ngo badupanshikishe Mu igihumbi magana inani icyenda na kane Bakikubona mama bidatinze Monseigneur Leoplas wari umubirigi Yitendeka kuri Yuhi Musinga batupa Rusizi Rudahigwa barabatiza Nyuma y'imyaka ine hagati y'igisimu Rugabwe rutyo Nubwo nyuma menya ko iyo nzira ijya ikuzimu Perode yacaga iteka i Rwanda Bitashimishaga na gaturano Mama utunze uri rugaru duhetse Twumva ngo ntukidushoboye twese Rwanda kukiyumviye Rugigana ribuka ubuntu ze Ukarenga ukikora mu nda Ntawe aguteye mama Rwanda Igihe n'igingurere Wagize imfubyi i Rwanda wamenye Uziriza kirazira w'imike Indangagaciro mu Banyarwanda Kameho Rwanda Rwanda Mugaru duhese Abawe ni tugukunde tugukorere Same struggle, but we all got same sorrow. Yeah, top gang, AKA Godson, man. Tell you what, tell you what.